What's up my people? Nize ko meze neza. Nanjye meze neza ndashima Imana. Nayibona. Ku muntu utameze neza Imana imworohereze. Amahoro y'Imana mbikwije kabona namwe. Kandi abakunda cyane ku muntu mushyashuje hano amazina yitwa Nadia. Urakaza uri sanga ndagusaba gukora subscribe ku muntu uhasanzwe n'ukuri ikaze ibisanzwe. Kandi ndabashimira cyane cyane urukundo mukomeje kunyereka nanjye ndabakunda cyane. Uyu munsi rero nje tuganire kuki uyu munsi nje tuganire uburyo dufatwa bitewe naho duturuka, bitewe naho tuva n'ibihugu tuvamo n'uduce tuvamo. Urugero muri Middle East bino bihugu Katari, Dubai, Omani, Saudi Arabia nyine bino bihugu. Ariko uyu munsi nje kukivuga wenda ku gihugu cya UAE. Nimvuga UAE hari abantu bamenyereye kumva Dubai, nyine kumva ushaka kuvuga UAE ntabwo abantu bose babyumva uvuze UAE ngo bate bumva ko ari nyine abantu bose ntabwo bavuga ngo Dubai. Hari utundi duce turimo ni state. Ni state zirindwi, Dubai umuntu uburi shaje ntabwo ari Dubai, umuntu uburi Ajman ntabwo ari Dubai, ariko hari abantu bose baje bavuga ngo bagiye Dubai, ngiye Dubai, ngiye Dubai, umuntu aba Dubai. Kandi ni state zirindwi, buri state ikagira umuyobozi wayo. Buri state igira umuyobozi wayo, ikagira plaque yayo, ikagira polisi yaho, ikagira umuyobozi. Urumva ni ibintu ni biratandukanye. Ya ntabwo umuntu wese uri hariya aba ari Dubai. So rero nje kubabwira UAE hari abantu nyine hari abantu bafatwa gutandukanye bitewe n'aho baturuka. Wenda ukavuga ati nturuka mu Rwanda, nturuka i Burundi, nturuka Uganda, Nigeria, ntabwo abantu bafatwa kimwe. Never. Ntabwo bafatwa kimwe, ariko hari impamvu zibitera. Izo mpamvu ni izihe? Ku buryo ushobora gusanga bashobora wenda nk'umuntu w'umunyagihugu ashaka abakozi, ashaka gukora business ye, yajya gushaka abakozi akaba yahayaringa abantu akavuga ati agashyiraho nationality, ashaka kuvuga ati ndashaka ubwenegihugu nyine aba bantu baturuka muri iki gihugu. Urumva ntabwo avuga ati nkeneye abakozi, aranarobanura bitewe n'iki ibihugu duturukamo. Ese dufatwa gute? Ni iki nyine, ni gute batubona? Ariko bitewe nanone uko twigaragaza, u Rwanda rufatwa gute, ibindi bihugu bifatwa gute, nyine abaturage b'u Rwanda. Ni ukuri ikintu nje kukubwira buriya uburyo twigaragaza, uburyo imico tugaragaza ishobora guhesha agaciro aho uturuka, ishobora guhesha icyubahiro cyangwa no kumva umuntu yakugirira icyizere. Ni ukuri abantu bo mu Rwanda, abanyarwanda baba muri bino bihugu ni abantu bafite imico myiza mashawa, ku buryo iyo umuntu akoje se uturuka he ukamubwira ntuka mu Rwanda, Rwanda agahita akubwira ati cya gihugu gifite isuku, cya gihugu kiyubaka buri munsi. Noneho baza umuntu ushatse, wenda ugiye gusaba nk'akazi ahantu, cyangwa se umuntu akubajije aho uturuka ukamubwira ngo nturuka Nigeria, ahita yumirwa. Niba ari n'akazi kari kari aho ngaho, ndakubwiza ukuri akazi bahita bakubwira ngo abakozi twarangije gufata. Ese biterwa n'iki? Biterwa n'iki kuba umuntu yakumva uturuka mu Rwanda, cyangwa uturuka mu Rwanda akavuga ati kabisa kubona iyi arishimye kuba mwakorana, cyangwa se bitewe n'ubumenyi ufite, cyangwa se akumva kwisanzuyeho, ariko wamubwira ko uturuka bino bihugu bindi akumva harimo akabazo. Cyane cyane ndi kubwira urugero Nigeria. Ni ukubera iki abantu ba Nigeria navuga ko ntabwo bagira kwihangana? Urumva ni abantu bagira urugomo. Ejo bundi haherutse gucaho inkuru, twese nyine abantu benshi barayibonye,
TikTok yara trendinze igira ahantu henshi urumva abanya Nigeria babafungiye kugaruka muri Dubai nta muntu ujya gukora visa cyangwa uguhari nyina arahari ariko nabandi ntiwanakora visa cyangwa tayari usoko usubira iwanyu ese nukubera iki n'abantu bagira akavuyo n'abantu bateza ahantu baba nta muntu bavugiramo n'abantu mbese ejo bafashe imihoro murabibona video bafata imihoro baragenda bamenagura ibirahure n'imihoro ibaza umupanga abantu bariruka baba nk'abasazi bafata baratemagura baragira gutya ibintu byose barabyangiza barabimena gusa kubw'amahirwe abo bantu baje gufatwa n'igihugu kibafatira imyanzuro kiravuga kiti nta munyanigeria ugomba kugaruka muri iki gihugu bujye bajya bavuga ngo umuntu abumwe ngo agatukisha bose ngo umukobwa umwe agatukisha bose buriya nanone ntago ari umuntu umwe ntago ari umunyanigeria umwe ushobora kuvuga ngo yakoze ikosa ngo batabone muri bose ahubwo nuko baba bamaze kubona ko aba bantu koko bafite imico itari myiza hafi ya bose buriya n'abantu baba babi bose nta n'abantu baba beza bose ntago bibaho ariko iyo bamaze kubona urugero rwinshi rw'abantu baba babi burya biba byabaye ikibazo ibaza aho abantu bafata ibaze aho abantu bafata imihoro bakirukanka bakamenagura ibintu bakakubitana bafumva n'ahantu baba bari baravuga bagategeka niba ari ahantu batuye ibintu byose biba byangiritse mbese ni ukuvuga ngo njya gusaba akazi niyo ni ukuvuga ngo bandika ati dukeneye abakozi aha hantu n'aha bakandika ati dukeneye aba n'aba wagera ku munyanigeria nta kazi gahari noneho bamaze kubona nabo batakihabwa akazi bitewe n'imyitwarire yabo noneho barahinduka bakaba babikurushaho ni nako gukora ibyo byose urumva bagakora ibiki bakarwana bakumva mbese imico yabo umva kugeza aho igihugu kivuze ngo nta munyanigeria tuzongera kwakira byonyine bakumva n'iryo zina bakumva iryo zina bagahungabana ku buryo n'umuntu ashaka kugutwara mu modoka kukubaza se kubona ubonye uri umwirabura ngo uva he ngo Nigeria yaramamaye ariko yamamaye mu bibi mu myitwarire itari myiza gusa ni ukuri abanyarwanda mva abanyarwanda ni neza cyane nta munyarwanda asanga yafashe iyo mipanga uzubera ya 2015 na jimu ajya kumenagura ibintu ibaza noneho igiku nta n'ubwo uri mu bantu umwe wenda ngo uri umunyanigeria umwe umusomali umwe igigurupe cy'abantu kifashe kirigometse urumva uri hejuru y'ubuyobozi bw'aho uri urumva warangiza ugakora amabara nk'ayo ngayo ugakora amabara ibibazo bikaba ibibazo ku buryo bakubwira ati iki gihugu ntitugishaka hano hantu bitewe n'imyitwarire yabo waba ugiye guhinduza viza nta n'umwe ugomba kwinjira ahangaha urumva turabizi neza bafite impano bafite ibintu byinshi byiza iwabo cyangwa iki ariko sinzi impamvu iyo bageze muri ibi bihugu bagira indi myitwarire niba ariko n'iwabo bameze sindajyayo wenda ngo umenye uko bitwara ariko niba ari nako bameze buriya ibyiza hesha agaciro ahantu uva byibuze niba wowe utihaye agaciro aho uva ese bano baba barangirije izina ry'abandi bari inyuma wenda hari abandi beza ntabwo abantu bose ariko baba babi hari abandi beza ushobora kuba uri umuntu mwiza ariko ukabura amahirwe bitewe n'abandi bakubanjirije baciyemo iyo nzira niyo mpamvu tuba dukwiye kuba kwera imbuto nziza kugira ngo n'umuntu nibavuga se uturukahe mu rwanda bahita baguha serivisi bahita bakwiyumvamo bahita bumva wakorana nabo ariko nuza n'imico mibi ntabwo ari wowe uri kwihemukira gusa uri guhemukira basaza bawe uri guhemukira bashiki bawe uri guhemukira buri muntu wese urumva kubera iki imyitwarire aho uturuka niho wahita haseba nawe uraseba ariko niyo bagiye kuvuga ati iki gihugu kiye
niyo bagiye kuvuga ati abo bantu bitwara nabi ntabwo bavuga ngo runaka na runaka ntabwo bavuga amazina yabo bavuga aho uturuka bavuga ahantu uturuka se ngo aba bantu aba naba bahita bavuga ati abanyanigeria cyangwa abanyarwanda cyangwa abarundi cyangwa abagande ntabwo bavuga ngo Nadia yakoze amakosa bavuga igihugu uturukamo niyo mpamvu imyitwarire ujye umenya ko ari ishema ry'igihugu cyawe imyitwarire yawe ni ishema ry'igihugu cyawe uburyo wigaragaza ni ishema ry'igihugu cyawe mu gihe utari mu gihugu cyawe kuko niba ukoze ikosa uri mu Rwanda barandika ngo Nadia yakoze ikosa iri n'iri ntabwo bandika ngo umunyarwanda ariko nuba uri hanze barandika ngo iki umunyarwanda bongereho amazina yawe umunyarwanda urumva hari mu Rwanda niyo mpamvu na njyewe ntabwo naje kuvuga wenda uburyo bitwara ngo ndi kubavuga ngo nange niki ariko harimo isomo niba baba bakoze biri ari amabara bagahita bafungira igihugu cyabo cyose niyo mpamvu natwe tuba dukwiye kwitwara neza kugira ngo n'abarumuna bacu n'abana bacu tubaremere inzira ndavuga nyine uburyo umuntu atazabona akabikanga kuyu umuntu atazabona akavuga ati aba bantu ntago twababamo bitewe n'icyo bafite imico mibi natwe batwanduza hee ntibakwishishe itware neza utanga amahoro ku buryo umuntu azavuga ati kiriya gihugu buri muntu wese akifuza turabizi niba urugero urabizi hari u Rwanda visit Rwanda iki barandika urabizi njya mbona ku mipira ku mashati bandikaho niba umuntu abonye akajambo ka visit Rwanda hariya nyine bamamaza akagenda akajya gusacinga akavuga se u Rwanda ni gute amakuru azaza nayahe ni Rwanda rwiza niki ariko umuntu niya nabona cya gihugu kirirwa gikora mabi akajya kugisacinga azabona iki nibi azagisura se niyo mubwira ati rero amakosa dukora yangiriza aho duturuka nukuri mukomeze imico myiza mukomeze mu abanyarwanda n'abanyarwandakazi beza ibintu byo kuzana tuvuyo nka turiya n'ukuri kw'Imana yego twembi turabirabura duturuka muri Afrika ariko ntituzagira imico nk'iya bino bihugu by'abaturanyi bacu usanga ku muhanda bakubwira ati hariya hari uduce usanga indaya zimeze gutya Dubai uduce usanga indaya zuzuye urumva bakakubwira ngo ugasanga baravuga uruhe rurimi ikigande nta muntu waba proud yo niba haba ari umuntu w'umunyarwanda ntago yaba proud yo kuvuga ikinyarwanda kuko aba yumva ari nk'igisebo urumva ariko ku muhanda usanga bambaye utuntu tugeze aha bateze ku muhanda ku manywa y'ihangu baguruka na police urumva bya bihugu uturukamo cya gihugu uturukamo niba mvuga urwo rurimi aravuga ati indaya za hano nizo nabaki ntago bavuga izina naba niyo mpamvu n'ukuri imico dufite turusheho two gukomeza ya yindi dufite ahubwo turusheho tuba intangarugero kugira ngo duheshe ishema aho duturuka erega ntago tuzasazira muri ibi bihugu just ngo ushaka amafaranga nusubirayo urasubira na iki izina ryanduye baragufasha bagusubije iwanyu noneho bahise banafungira abandi ese wowe usubiye barakureba gute urananiyonanye wagiye kwigira igihomora kwigira nabi kwangiza izina ryaho uturuka ni ukuri tuba abantu beza niba uri iwanyu noneho niba utari iwanyu itware neza kurusha no kuba uri iwanyu bugerageje bacu umugani ngo umwana uri iwabo bavuna umuhe hakongeza undi urumva aho ujya gukora ayo makosa mu bihugu by'abandi wayakora iwanyu urumva kuko bajya bavuga ngo ibyaye iki harya gute iwanyu bakwihangana nyine bakavuga ati nuko turabaye ariko ibaza ahandi ntabwo bifata izina ryawe bifata twese buri umwe ahava akagera ndetse twirengagije ko hari abanyanigeria bafite imico myiza ntabwo twabyirengagiza babaho barahari ariko bose baranduye ku buryo n'umwiza avuga ngo arahaturuka agataba umuntu amumubi kubera iki rya zina ryangiritse rero mbere y'uko ukora ikintu basirengera nturukahe
mbere yuko ukora ikintu banza utekereze niki kibwangirike, nibyanjye gusa biri bwangirike cyangwa n'iby'abandi ndabyangiza. Rero n'ukuri fata umwanya wawe wige kuba wabana neza n'abandi, wige kwera imbuto nziza kugira ngo unacire inzira abagenzi bawe. Ariko n'ukuri ndashimira abanyarwanda batuye muri bino bihugu, n'ukuri ni imfura nta makuru turumva ngo umunyarwanda ngo yarwanye ngo yagize gute ngo umunyarwanda ngo umunyarwanda oya. Niyo mpamvu tuba dukwiye mube aho uri hose, yaba muri Amerika, yaba mu Bufaransa, yaba muri hehe hose, aho uri hose iri imbuto nziza w'imfura, mbese ku buryo n'umuntu ajya kureba akavuga ati uyu muntu aturuke, wambwira n'igihugu cyawe yakiriye, bagasanga koko nk'uko tuba dufite ibyiza, babone koko n'abantu twera imbuto nziza aho waba uturuka hose, aho waba waragiye hose. Urumva, waba uri muri Afurika, waba uri muri Aziya, waba uri hehe, aho uri hose n'ukuri itware neza. Nizera ko uru rurimi twese turarwumva kimwe, nuko itware neza kugira ngo n'abagenzi bawe babone iki, babone izina ryiza. Utazazizana izina ribi ku bantu bose, ugasanga abantu baravuga ati sishobora kujya hariya nta mutekano n'abantu baho, nk'ubwo nyine iyo afashe iyo mihoro agatemagura imodoka akagera gute, bahita babona ko nta mutekano, nta bwisanzure, nta ntanasura. Ariko iyo weza imbuto nziza, buri muntu wese n'ukuri yifuza kwishuti nawe, yifuza kubana nawe, yifuza buri kimwe cyose. Nizere ko umva ibintu tubyumva kimwe, n'ukuri umva ndabizeye, nizere ko ibintu tubyumva kimwe, kandi ndabashimira cyane. N'ukuri ndabashimira aho mugejeje mubigenza mbese. So rero ndizera ko mwenjoye iyi video, ndabakunda cyane kandi mwakoze kuyireba. Naho utaha ndabasaba gukora subscribe, n'ukuri mukore subscribe please, ndabasabye pe mukore subscribe, tuzamure channel hashye tuhatwike. Bye bye.